Ngo buri mugabo cyangwa se uwo ari we wese w'umugabo yakagombye kumva ibi cyangwa se yakabaye kuba abizi. Nuko dutangiye, ngo tayari byarangiye kuba byakurangiriyeho cyangwa se byatangiye kugucanga. Ngo tayari bizaba byarangiye, bizaba byatangiye kugucanga, uzaba watsinzwe nk'umugabo, byakunaniye, byakuyobeye. Niwisanga uri umugabo ukajya ujya kuvuga amagambo, amakuru mabi ku mugore wawe cyangwa se undi wese waba ukundana nawe, ubwo nawe atari bashakana nk'abagore n'abagabo, ayo makuru ku mugore wawe ngo nk'ayo mabi kuri we, ugasanga nk'umugabo uri kuyaha ababyeyi bawe, uri kumuvugaho amakuru mabi cyangwa se ukayaha barumuna bawe, ngo cyagutsinze aho ngaho. Dushatse twakwambura izina ry'ubugabo cyangwa se ry'umugabo. Wumvise? Ariko muri inshuti zanjye, ariko hano ntabwo twifuza abagabo bameze gutyo cyangwa se gutya. Niba ukunda turi mu Rwanda, aya masomo ajya kugirira umumaro, nyabona mu izina rya Yesu ndabasengeye. Ni uko nguko, ngo nk'umugabo bizaba byakuyobeye, byakunaniye, nureka ukarebera ababyeyi bawe cyangwa se barumuna bawe bashengura cyangwa se bica urubozo mu buryo ubwo ari bwo bwose umugore wawe washatse, ukarebera ibyo byose bimubaho, babimukora, ngo bizaba byakunaniye, uzaba watsinzwe. Abagabo muba hehe? Muri hehe? Nimunyegere. Ngo nk'umugabo bizatangira kugucanga no kukuyobera niyibagirwa ko uri umurinzi ukomeye cyane w'umugore wawe. Arega ni abanyantege nkeya, niko hano handitse, mujye mubyibuka. Ngo umugabo bizaba byarangiye kumuyobera, bizaba byamuyobeye natumvikana n'umugore we, ngo maze akamubwira cyangwa se akamwibutsa ko ikibahuza bombi ari abana babyaranye. Iryo jambo ngo murarikoresha nk'abagabo, ibyo bizaba byagucanze pe, bizaba byakuyobeye. Umugabo wese aho ava akagera, ngo ntuzigere na rimwe wibagirwa ko kwereka abana urukundo nyarwo ngo ubundi wagakwiye guhera kuri mama wabo, nyina wabo. Gutsindwa bikomeye k'umugabo ni igihe azatangira kwizerera mu magambo abwirwa n'abandi babivuga ku mugore cyangwa se bavuga ku mugore we, hanyuma akarengaho akanabyizera. Ni umugabo akizera abo ngabo kurusha umugore we. Muri abavandimwe banjye, ngo ndagira ngo mbabwire ko hano uzaba uri gukina n'umuriro uzakotsa bikabije kandi ukakotsa koko, hamwe ubyumvira mu misokoro. Ni abagabo, nyakubahwa, ba nyakubahwa, abagabo bagenzi banjye, ngo nuramuka ufashe umugore ugakubita, ugasunikira hirya hasi umwuka inabi, keretse byonyine ngo nuhunga gusa, ngo nibitaba ibyo na Satani we ubwe azazamuka afata isomo ry'ibyo uwo mugore azaba yiteguye kugukorera. Mwa bagabo mwe, mbamabwira ngo ntuzigere utesha agaciro ubwitonzi bw'umugore runaka, by'umwihariko uwo ari we wese cyangwa se ari uwawe, by'umwihariko ari uwawe, kuko ngo ubuzima bwawe ngo buzazimirira mu mayobera nuramuka utakaje umugore nk'uwo nguwo, by'umwihariko ari uwawe. Umugore ucisha make, witonda, ngo abagira Imana bahorana abantu beza kuri bo cyangwa se impande yabo mu buzima bwabo. Ngo burya ukuri ni uko umugore yashatse kukubabaza nk'umugabo, we yagukubita ahantu ku rwego wazabyumvira mu ngingo z'umubiri, mu misokoro. Aho niho kure twagera, niho kure. Ni ukuri kw'Imana, ngo ntungishe impaka hano, niko uyu muntu avuga. Ngo bariya bantu ni abagore, ngo ntibava ku bintu, bafite igice cy'ubusazi muri bo, ngo iyo kizamutse, iyo kibyutse, ngo na Satani we ubwe azakugirira impuhwe. Mwa bagabo mwe n'abagore, ubuzima tubamo buragoye, kandi uko bugenda bucya burushaho gukomera no kuba amayobera akazi. Iyo ucunze nabi ntumenya aho watakariye. Niyo mpamvu guhera uyu munsi jya ukurikira amasomo y'ingenzi wungukira hano kuri Tele Montagne Rwanda, niko twitwa, amasomo yagufasha mu buzima. Iyo umanutse munsi y'iyi video ukareba ahantu handitse ijambo "subscribe", aho hantu iyo wakanze utangira kubona ibiganiro byacu byose mu gihe kizaza bitakugoye, twajya tubana mu bintu by'ubwenge nk'ibi ngibi. Reka dusoze gutya, ngo urugo cyangwa se mariage, burya ngo abagabo benshi bibagirwa ko atari ibya buri mugabo. Wumva aka kantu? Umugabo utazi gukunda, kubaha, kurinda uwo bashakanye, ngo atange agaciro gakwiriye kuri uwo muntu, cyangwa se ngo wa mugabo utari umwizerwa cyangwa se utiteguye kuzaguma ari umwizerwa ku mugore we, ngo rwose igumire uri single. Niba uri muri icyo cyiciro, gumya uri célibataire, hajya niko mubyita mu Gifaransa. Urugo ngo no gushaka abagore ngo ni iby'abagabo ba nyabo, ahubwo banitoje bihagije. Nuko ishuri turirangije ry'uyu munsi, isomo ni iryo. Hano ni kuri Tele Montagne Rwanda, wakurikira ibiganiro, inkuru zigezweho kandi n'amasomo y'ubuzima, ko twizera ko biri mu bintu dukenera buri munsi kugira ngo tubeho, tubayeho neza kandi tujyana n'ibihe bigezweho. Menya byinshi kubera mu isi ukurikira Tele Montagne Rwanda. Iyo umanutse munsi y'iyi video, nabivuze, ukareba ahantu handitse ijambo "subscribe", niho utangira kujya ukurikira amasomo meza nk'aya ngaya mu gihe kizaza bitakugoye, ubundi tukajya tubana mu bintu by'ubwenge nk'ibi ngibi. Ubutaha sinzababure. Rero niyo gahunda duhana buri munsi. Nitwa Samweli Mugisha. Reka Imana duhana umugisha, Imana duhana umugisha. Nimukora ako kantu ni subscribe. Ciao ciao.